Ni ukuri ngendana. Nta nanjye ni ukuri. Utaranyishyura n'amafaranga yawe. Amafaranga yawe ntabwo nyafite. Urashize noneho. Nta mafaranga yawe mfite. Garuka. Ikaze rwose muri rino business group. Ahangaha tuguha viza zikujyana ahantu hose wifuza. Tukorera, tuguha viza zijya muri Amerika, mu majyaruguru ya Amerika, tukaguha viza zijya mu Burayi, tukaguha viza zijya mu majyaruguru y'iburasirazuba ashyira uburengerazuba bwa Australia, Afurika, muri East Africa. Ahantu honyine tutajya tugera ni muri Congo. None se shanyari kumva nta kintu mwafasha, kuko niho nashaka kujya Kongo? Nako izo muri Congo turazitanga, ahubwo nari nibagiwe, kuko muri Congo tuguha viza ya buri ntara yo muri Congo. Ahubwo se ushaka kujya muri Ituri, ni Kivu y'Amajyaruguru, ni Kivu y'Amajyepfo? Wowe ushaka kujya hehe? Nshaka kujya muri Kinshasa. Ariko boss, ni ukuri pe, biragoye. Wowe nugira ikibazo cy'amafaranga. Ningira ikibazo cy'amafaranga? Hagiye wambwiye ko uri gushaka kujya Kinshasa. Nose Kinshasa ni miliyoni 5, ariko birazwi nyine. Mbere, kubera mbere byari bitarakomera, yari miliyoni 2.5. Bikomeye hatiyongera izindi miliyoni 2.5, ubwo ni miliyoni 5. Miliyoni 5. Tukaguha viza Urashize noneho. Ikujyana hehe? Ikujyana i Kinshasa mu mujyi rwagati. Hariya. 5. Impande y'inzu ya Gisekedi niho indege iguparika, miliyoni 5 zuzuye. 5. 5. Niba wumva uri nayo, umbwire nkwandike. Ese wambwiye ngo ningire ikibazo cy'amafaranga? None se ibyo ngiye kwitwaza ukamenda? Ni ukuri rwose pe, abantu bagiye i Kinshasa mbatwarira 5, nako viza yabo itwara amafaranga miliyoni 5. Ariko ubwo ari wowe, reka ngukureho imwe, kubwo ari wowe. Ariko sibyo, ntabwo ari byo, ni miliyoni 4. Ntarebe, ndabyemera. Niyo wumva se, witwa nde, amazina yawe? Zuzumanye n'amakanika maronga profesa makanika. Nguki? Zuzumanye rero amakanika maronga profesa. Wavuze makeya, nibyo bizina byose ntabwo byajya kuri viza pe. Vuga makeya ashoboka. Viza manyonga make. Manyerera amakanika maronga profesa. Oya, ibyo bintu byose ntabwo byajyaho. Mbwira amazina ushaka azaza kuri viza atarenze atatu byibura. Zuzumanye rero amakanika. Vuvu. Zuzumanye rero amakanika. Zuzu manyerera maronga makanika. Imyaka uhagaze, imyaka? Imyaka? 37. Oya, ni 8. 38 z'ubururu. Utuye Kicukiro? Eh. Kagarama? Eh. Okay. Miliyoni 4. Urashize noneho. Ubwo rero igisigaye ni ukwishyura ukahita wigendera. Viza yawe uzagaruka mu cyumweru gitaha uza kuyitora. Mbona angahe? Si miliyoni 4 se kandi utangiye guciririkana? Nyine ndaba nkwaye 3. Oya. Ayandi nzaguha nje gutora viza. Niba nari nagukureho miliyoni 1, bivuze ngo izindi urazimpa, cyangwa ugire 5, uba umpaye 3, izindi 2 uzazimpa. Oya. Oya nyine, nyishyura. Ndaba guhaye 3, nyine nzaguha. Ntukagorane, niba natakugoye wanyishyura. Ngaguha nomero zawe. Shyiraho kode nyine. Kode. Urashize noneho. Rero ngiyo aho yandika. Se shyiraho ndi zeru kuri gushaka kubigabanya. Okay, ubwo viza yawe uzayitora mu cyumweru. Nzaza kuyitora nari. Muri cya cyumweru aribwo uzaza. Igende. Urakoze kandi. Kandi nujya ubona n'abandi bantu bashaka viza, uzajya ubabwira. Yego. Aya ngaya nayakuriye sha, ndamuhaye nyokosha miliyoni 4. Uzi ko nta kazi karyoha nk'utekamutwe di. Hashaka undi muntu umwe yanekera umutwe. Turashize noneho. Maze ubundi nzahita mbihagarika, njye kwiturira mu cyaro, njye kwiturira mu cyaro. Sha, miliyoni 4. Telefone yanjye igihe ese ni kuri charge, ariko uzagezeho SMS nayibonye. Yesu we, umva ikibando! Miliyoni 4 sha! Ha, ni ukugufata ku nda ererere. None ubu ngubu nshaka natangira kwicara nageretse akaguru ku kanya, kuhabuza n'undi muntu uza kwe. Ninumvisha amakuru ngo mutanga viza hano. Cyane rwose, na wabikubwiye ntabwo wakubeshye da. Nose ko mbona wambaye inifomo z'umutekano, akazi ugiye kugakorera hanze y'igihugu? Cyane rwose, kugira umutekano wo mu Rwanda babone ko wizewe, tujya no kurindira abo hanze badafite umutekano. Ubwo bivuze ngo ubonye viza ejo watunagenda? Cyane. Uyu nguyu biroroshye kumuheza sha, umuntu uzagenda ejo. Hajya ubwo ugiye he? Njye ngiye muri Singapore. Ngiye Singapore, ariko uzagenda ejo? Cyane. Okay. Ariko bikunze nkabona viza vuba na nijoro nagenda. Oya, none se oya, na viza izasohoka ejo, izasohoka ejo, kuko bizadusaba kuyidekarara, sibyo? Gira vuba, gira vuba. Banza umbwire amazina yawe. Ariko isi igiciro cy'amafaranga wakimenya? Ariko se abantu bo mu nzego Amafaranga ntabwo ari z'umutekano ikibazo. wabura amafaranga? Arwanya gusa. Mbwira amazina yawe. Ni Vayiro Simba. Vayiro Simba? Va? Vayiro Simba. Uri umunyarwanda? Cyane. Iyo bakwitaga ko? Oya nyine, urebye Simba. impamvu banyise ako ka Vayiro na Simba, Iyo bakwitaga ko? navutse ku mubyeyi w'Umutanzaniya, mvuka no kuba Umunyamerika. Sibyamira ko nsa na mama w'Umunyamerika. Ah, uri n'umumetisha, bigaragara ko ufite amafaranga. Aho umumeta asa gucyara Vayiro? Simba. Vayiro Simba alias Gakoko. Alias Gakoko ni ibyikize. Simba na Gakoko uraba batandukanye. Okay, nta kibazo, ibyo nta n'ikibazo. Utuye? Ntuye hariya. Ntabwo uzi akarere uturukamo? Oya, ntuye Nyarugenge, ariko kubera nyine nari maje vuba, ntabwo umudugudu ndi kuwibuka. Urapfa kuzuza aho ushaka, ubwo nyine naho ndabona. Nyamirambo? Turashize noneho. Ubwo naho hariya impande ya sitade, ni i Remera, ni i Remera. I Remera na Nyarugenge si ubwo I Remera ni Gasabo, Gasabo, Remera gutyo. Reka mbese ibyo ni nanditse wagira ngo witwa? Vayiro Simba. Vayiro Simba. Remera, Gasabo, Kigali. Yego, ufite imyaka? Ahubwo uzi nzego? Oya. Utazi? Mfite 30. Imyaka 30, igiciro cya miliyoni 23. Zingahe? 23. Mu kanya ahangaha havuye umuntu ujya muri Kongo atanze 5, noneho ujya muri Singapuru utangiye kwikanga 23. Uzi uko indege izajya ikujyana ahantu hatandukanye? Ni ukuva i Kigali, i Kanombe, ujya i Kayiro, ukamanuka i Lusaka muri Zambia, ukazamuka ukajya i Marrakech, ugakomeza ujya za muri Autriche, umanuka Cyprus, paka wambutse muri Aziya ujya Singapore. Ubwo urumva urugendo indege izaba ikoze amafaranga ari menshi. Ko numva byarutwa nko kongera ahandi nkigurira iyanjye. Indege iri privé mu gihugu, nta muntu wemerewe gutunga indege iri privé mu Rwanda. Okay, niyo mpamvu nyine tubayeho ngo tujye tubaha viza. Ubwo viza yawe ndakeka yamaze kugira, igisigaye ni ukwishyura. Ishyura, kanda akanyenyeri, kanda akanyenyeri kuri iyi kode hano. Iyi ngiyi. Hariya bari bambwiye 20. Andika kode, dore ngiyi, miliyoni 26. N'6? 26. Cyangwa wari wambwiye n'3? N'6. Turashize noneho. Aho ngaho kuri rino Business Group. Abona yaje. Ubwo umaze kunyishyura, ubwo wakitanga. Njye ntabwo ndatanda, agitegereza paka ejo. Si ubwo ugiye kumbwira ko urahera saa 1 z'uyu munsi, ugera ejo saa 1 mu gitondo? Ego ko. Ukiri hano? Ibyo byoroshye. Ok, reka nitahire. Ujya guma se, nugenda ninde urama iyo visa? Rwose ntukuri pe. Weho reka njyemba ngiye, ariko umenye yuko neza 1000% visa yawe ejo izakugeraho mu masaha 1. Ugiye he? Ngiye mu rugo, ngiye rwose. Reka tujyane. Hmm? Reka tujyane. Hehe? Iwanyu. Wowe wagiye iwanyu, ushobora gutunga iwanyu? Ngenda genda, nahanye visa yanjye. Ntuzi uraba uri kurara he? Ndaba ndi iwawe. Ubu nta kibazo, ngwino tujye. Ntese kugenda umfashe? Ushobora kwiruka. Urashize noneho. Ariko naho urajya, visa yanjye utarayima. Ni ukuri nakubeshye pe, njye nta viza nanga, n'umuntu yari yabikubwiye yari yakubeshye, ni ukuri pe, mumbabarire, nta na viza nanga. Ariko nari nakuva imbere kuri igitekamutwaro rugabo, ibi bintu ugomba ubiryozwe. Ni ukuri njye njyana nta viza nanga, ni ukuri. Utaranyishyura n'amafaranga yawe. Urashize noneho. Garuka, amafaranga urayama. N'amafaranga yawe mfite, ni ukuri kwimana, n'Imana ibigeruzwa, ni ukuri pe, ntabwo ngiye nanga viza, kereka amamera akaranze niyo ngurisha yonyine.